Dore umushinga wunguka ku bantu batunze miliyari irenga. Niba ufite miliyari irenga, ntabwo amafaranga abikwa kuri banki. Amafaranga yabitswe nta nyungu, nta kintu ari kwinjiza nyine, ahubwo birangira ashize. Niba ufite miliyari y'amafaranga y'u Rwanda kuzamura, dore umushinga: gura sitasiyo. Sitasiyo ziba ziri ku isoko zigurishwa, zigura hagati ya miliyoni 800 kuzamuka, ukabona sitasiyo ya miliyari kuzamuka nyine, bitewe n'ikibanza irimo, bitewe n'ibirimo. Iyo umaze kugura sitasiyo, urangura esanse n'amazutu ukabishyiramo, bigura makeya. Urangura esanse za miliyoni 100, litiro nyine zihwanye na miliyoni 100, ukagura mazutu litiro zihwanye na miliyoni 100, ugatereka hariya, warangiza ugashyiramo pompiste wa 80 ku kwezi. So sitasiyo, ku bantu batabizi, sitasiyo yunguka miliyoni 5 kuzamura ku munsi. Urahita uko ubusange miliyoni 5 ku munsi, kuba n'ukwezi bakuverisa, urahita umenya ngo mu mwaka naba ngaruje hano ashoye, inyungu iri hehe? Ku bantu bafite miliyari kuzamuka, mutekereze cyane, mutekereze nk'abantu bakuru. Iyo ni inama yanjye ku bantu bafite iki, miliyari kuzamuka. Thanks.